tugomba kugira ibyo twifasha. Ntabwo uzagenda ngo wijandike mu modoka, ntuzagenda ngo wikubite mu mukoki, ntuzagenda ngo ujye hejuru ya etaje wikubite hasi ubure gupfa ngo Imana irandinze ngo hari igihe cyo gupfa, ngo sinzarenga umunsi wo gupfa. Oya, uzapfa Imana ibireba, nta kizabikoraho. Murabo neza bakunzi ba Bazatoha TV, twongeye kubasuhuza akani ka kanya tubakorera ibiganiro by'ubuvuzi bw'ibimera. Mboneyeho kubakorera umuti ukuraho impanuka, ugakuraho imyuka mibi ku bantu tuba dufite urugendo. Kenshi na kenshi hari ubwo utegura urugendo ukava mu rugo ukava udasezeye, cyangwa se ukava mu rugo utanabwiye nabo mu rugo, cyangwa se utabahaye amakuru y'ibyo ugiyemo. Kenshi na kenshi hari ubwo tubyuka mu gitondo tugafata urugendo, tukagenda tuzi ko turagaruka, ego, kandi burya ntago tuzi icyishe mu rugendo rwacu. Burya Satani arakora kandi adushakira ahantu henshi cyane, nk'uko tumaze iminsi tubona ibiganiro by'ugutezwa imyuka mibi mu ngo zacu cyangwa se ahantu dukorera. Burya no mu rugendo tujya dutegwa imitego, impanuka zikabaho. Dore ko iki kiganiro ngikoze mbabaye aho ubu bwato bwarohamiye muri Lake Kivu, aho tubona ko hari abantu benshi cyane bapfuye, abantu bagera muri 50, yego, hakaba hari n'abandi benshi cyane batari baboneka, dore ko bwari bwuzuyemo abantu noneho 10 muri bakaba bari bamaze kurokoka. Aho ku mbuga nkoranyambaga iyi mpanuka yarijije benshi, yabiciye bigacika. Ibi bintu haba hari ikibyihishe inyuma. Dufata urugendo rero tuzi ko turagaruka, ukaba ufite amafaranga, ntusige ubwiye mu rugo aho amafaranga ari, yego, kandi iyo upfuye ya mafaranga ahera kuri konte, kandi usize abo mu rugo bari kwicwa n'inzara. Ukagenda hari ibyo winditse abantu, cyangwa se hari abantu bakuberemo amafaranga, abo ngabo ntibakazabone ubakurikirana kandi uwo mutungo ari uwo mu rugo. Erega n'abo mu rugo baba guhombye, ntabwo abantu bose bujya bapfa, igihe cyo gupfa cyabo kiba cyageze. Hari abo Satani aba ari gusahuranwa atwara akoresheje abakozi babo. Nyuma ho gato hari indi mpanuka iheruka kubera nanone Gisenyi uzamutse mu bice bya Mahoko, yego, ukiva muri za Nyakiriba, hagati ya Nyakiriba na Mahoko. Iyi mpanuka nayo yatwaye abantu bagera muri 5 ndetse banarenga. Aba bantu bapfiriye rimwe. Hariyo mpanuka mwumvise ngo Theobari ukunzwe kuvuga mu binyamakuru cyane, ngo ari gutwara abantu kuzimu, harimo n'abarabadora imbogo. Rero aha twe twabateguriye umuti uzajya ukora, bigatuma niba Satani yagiye kwitambika hariya mu kinyabiziga wafashe, mu bwato wafashe, mu ndege wafashe, cyangwa se mu rugendo rwawe, atabasha kugushobora, kuko nawe uba ufite ubwirinzi. Ibi byose Imana yabikoze kugira ngo igaragaze imbaraga zayo. Uva mu rugo rimwe na rimwe utibutse gusenga, ariko niyo wanasenga uba ugomba kugenda hari ubundi bwirinzi ufite. 50% burya Imana idufasha mu byo turi kwifashamo, ariko natwe indi 50% tugomba kugira ibyo twifasha. Ntabwo uzagenda ngo wijandike mu modoka, ntuzagenda ngo wikubite mu mukoki, ntuzagenda ngo ujye hejuru ya etaje wikubite hasi ubure gupfa ngo Imana irandinze ngo hari igihe cyo gupfa, ngo sinzarenga umunsi wo gupfa. Oya, uzapfa Imana ibireba, nta kizabikoraho. Rero njye Bazatoha TV, kubera kababaro ego k'iyi mpanuka irimo kuriza benshi cyane, ntabwo bari bose bapfuye, cyari igihe cyabo cyo gupfa. Ntabwo oya, kuko ntabwo batumanyeho ngo baze bajye mwabura bwato, ku buryo no gupfa bapfira rimwe. Rero nabateguriye umuti muzajya mugenda mugakora, mugiye ku rugendo, mukirinda impanuka, mukirinda imyuka mibi, mugataha amahoro, mugahaha mukaronka. Urumva?
Uriya muti ubafasha kurinda gukuraho kiriya kibi kigutegereje. Gukuraho biriya bintu byose tugenda duhura nabyo mu rugendo. Ufite amafaranga yawe wayatwaye ugiye kuyaranguza, ugeze mu nzira barayakwibye aratakaye. Kandi biriya bintu n'ujya ureba uzajya ubona biba mu buryo utazi. Hari imwuka, hari ibintu biza bikamera nk'ibigutangire bikakubuza ubwenge, noneho ikiba kikaba ukaza kugarura ubwenge byakubayeho. Barana abadayimoni, barana ingabo za Satani, ira ni imyuka mibi uba watejwe kugira ngo bya bintu bikuveho, kugira ngo ubuzima bwawe bugende. Numva aho twabonye ko burya hano hari n'abantu bajya bapfa bitewe n'uko Satani cyangwa imbaraga z'abarozi zabakoresheje, bakabahamba ari bazima. Kandi twe tuba tubona ko ari abantu bapfuye bashizemo n'umwuka, ariko bagahambwa ari bazima. Ariyo mpamvu muntu ubugi yapfuye atakagombye guhita ahambwa, hakagombye gutwara igihe ego ari aho ngaho, ari hariya ahantu nyine habugenewe, ariko barebera niba uriya muntu koko yapfuye byibuze iminsi ibiri itatu, noneho hamara gukorwa isuzuma ryo kumenya ko yapfuye koko nyirizina. Yamaze gusuzumwa yego, byemejwe koko uriya muntu yavuye mu mwuka, akabona agashyirwa, akabona agashyingurwa. Hari abahambwa ari bazima, kandi buriya ni ubufindo Satani akora, buriya ni ubufindo abarozi bakora. Umuntu agasinzira nk'uwavuye mu mwuka ego, kuko hari ibiba byamukoreweho, kuko hari imiti rimwe na rimwe yagiye agaterwa hahandi tunyura nijoro, cyangwa hamwe badutegi ibintu tukabisimbuka ego ibihato, noneho wagera mu rugo nyuma y'iminsi ibiri itatu ngo kanaka yapfuye amarabira ego. Biriya byose rero ni imitego Satani ari gukoresha cyane, ni imbaraga Satani ari gukoresha cyane, aho muri no kubona abantu ubwabo bari kugenda bivugira ko boherejwe na Satani, bakoresha imbaraga za Satani kugira ngo batambe ibitambo. Nge Bazatuha TV rero nanjye mpagaze mu mbaraga Imana yampaye no kwiyerekwa. Imana yampaye umuti ngomba kubaha, mukajya mukora mu gitondo muvuye mu rugo mukawusengera, noneho ukagenda nawe ubwawe ufite ubwirinzi, ziriya mpanuka zikavaho, biriya bisambo bikwiba bikavaho, kuriya gutakaza amafaranga bikavaho, kuriya kugenda ukimwa serivisi bikavaho, kuriya kugenda ukagenda nk'utari bwagaruke bikavaho, maze ubundi bikagenda neza, gahunda zawe zose zikagenda neza. Zagenda rero ushake iki cyatsi bita umugombe. Uyu mugombe ufite imbaraga, nakunze kuwigisha cyane. Uzajye ugenda ufite urugendo, uwahire nurangiza uwuzane mu gitondo uwushyire mu rugo iwawe, ugende wahire ikindi cyatsi bita akacwa mu kiko na kajampuni. Biriya byatsi nabyo nabyigishijeho, nurangiza ubizane ubivugutire hamwe, numara kubivugutira hamwe ubyoge, nurangiza uvuge ngo nkuye impanuka mu nzira, nkuye ibihombo mu nzira, nkuye kwibwa mu nzira, nkuye kwimwa serivisi ngiye gushaka. Warangiza ugafata ayo mazi ukayoga arimo wa muti, gahunda zawe zose ugiye zizagenda neza. Wari wakwitambitse, ibyo bari bagushyiriye mu nzira ugiye gucamo, abazagusuhuza bose na kimwe kizagufata, nta myuka mibi izagufata, nta mbaraga z'abarozi zizagufata, nta mudayimoni n'umwe wagufata. Niyo bakoherereza amahembe, niyo bakoherereza ibitega, niyo bagukubitisha inkuba, ntago zizakugeraho. Uzabibona, ubibonere imbere yawe, ubibone nk'ikimenyetso, ariko weho nta bizakubaho. Niho mujya mubona impanuka ziba, ariko ugasanga impanuka yabaye ikomeye, abantu bamwe barokotse batarabo kurokoka. Nibwo mujya mubona, ukabona abantu benshi bapfuye bahuye n'ibibazo, ariko noneho bamwe muri bo bavuyemo bari gushima Imana. Yego, bari abantu rero
burya hari uburinzi buba bubariho, bari abantu, hari imbaraga ziba zibariho. Nawe jya ubyuka mu gitondo usenge, ufate ibi bimera ubyoge, nurangiza wigendere ikibi cyose uzaba ugikuye mu nzira. Njye bazatoha, ndabakunda cyane, niyo mpamvu turi bamwe mu ntoranwa Imana iba yaratoranyijwe kugira ngo tubahe ubwiru bw'Imana, tubabwire n'uburyo Imana ikoramo, kuko Imana ifite inzira igihumbi zo kurokora ubwoko bwayo. N'iyi nayo ni imwe mu nzira Imana iba yaradushyizeho kugira ngo uyinyuze wese agire ubwishingizi, ibibazo afite bikurweho kubwo gushaka kw'Imana. Udukeneye kuduhamagara cyangwa kutuvugisha, yaduhamagara kuri za nimero 0728 28 2577, tukaguha igitekerezo n'ubwunganizi. Murakoze cyane, turabukunda, kandi tuboneyeho no kwihanganisha ababuza.